yamaye nka data none nimuze mwumva amahano wa mubosiko wanya dukoreye ye ye dissolve maya kugaragaza kitangaza makuru rimunani yakatangaza makuru y'ibihuha ngo yabiretse none oyigize ko tugahiri yaje kwigisha abasana uburyo ngo basevinge ibiceri byabo bakorwa gute ngaba bahanze ngo niwagurisha amamodoka yabara bakonsoma bagure boda boda ngo niwa ngombwa bagende n'amaguru ngo ayo mafaranga bayasevinge mugomba kureka kuyogosheshereza muri saro z'ibihumbi icumi ngo byaba ngombwa mukagura urwembe mukajya murwiyogoshesha nk'amezi atatu rutarasaza ngo urwo ruraramba ibintu byo kurira amafi mu maresitora ahenze ngo mwabyorera ngo mukajya kurira muri resitora za desa zo mu biryogo ngo kuko ayo mafaranga ngo ushobora gupfa ngo bakazayakoresha ngo bagurire tetevide wirukanyira ibintu ngo ni ibya maceyo ukabirya wajya kwivuza ukivuza menshi icyo nakwibwirira rero bose ko rero ntabwo amafaranga tuyagira ngo adukoreshe ahubwo tuyagira ngo tuyakoreshe gusa naba ukeneye ibyo ngibyo nta n'ubwo wabigusekera kuko gukena singeze ariko gusa naba ufite ibiceri ibyo ntabwo babyita gusevinga babyita kuba ba nyirakigunu na Brian aze ku murongo w'abafashwa buri kantu buri nguni baze ku murongo w'abantu bafashwa ibyo se byaba ari ibiki nibwo mukora akazi kanyu mumenye ko mugomba kuza gukora amafaranga yanyu mugasevinga ni nawe umuco mwiza cyane nagombye kuba ntoza abasitari bo mu rwanda aho kugira ngo uzumve ngo ngiye nzabaho ubuzima bwose amafaranga yose yose mbonye nkegeta nk'aho uri inka ngiye kukwereka amakosa uwo bita dore imbogo nyakwigendera yakoze kugira ngo aze kuza mu by'ukuri kugera ku cya kigero cyo kuba yakwitaba imana hanyuma baze kuza kubura isanduku yo kugera gute yo kuza kumushyinguramo mpite gukubita n'urundi rutonde rw'abasitari kano kanya bari kuza ku mbuga nkoranyambaga bigize ngo ni abantu ngo barenze barajya muri salo kwa frizi ibihumbi icumi bagahora mu bintu by'amaraha nyamara wajya niwabo ugasanga ntabwo bafite n'ubwiherero wo kugira gute bwo kwitumamo genda biwani uraryoshye icyo ngukundira umara inyota shakwa kigwa pampe uri kumwe n'abapampe kirazira kwigunga ufite biwani yawe ngo abasore b'i kigali n'abantu ba nyagatare barayikunze cyane we ngo yemama we ngo genda biwani uraryoshye icyo ngukundira umara inyota shakwa ngo shwiguruka boziko we ngo kera wakoraga ibintu bizima nako ibintu bizima ntabwo wigeze ubyikuza ngo none usigaye wigisha abantu uburyo basevinga mundebera uwo muntu wasevinze naboga nabo ubundi hari abantu bavuga ngo bariho batariho bose kwa kubosuka imana reka nkubwire njyewe ndendisabira urwego rubishinzwe yuko bajya bagapima bakareba yuko bose ko yaba akiri mu murongo ubundi hari umuntu uba akiri mu murongo umwana w'amazi ubwenge dore burahanga umutwe urahanga bose ko yibereye ubwenge burahanga umutwe wabo sikizi dore niyo nakuntu abigenza ukuntu kose yabigenza n'ubundi urakira ukabona yuko n'ubundi ikintu cyitwa ubwenge ubwo ngari kurwana ngagaragaza yuko ngo ibaze yuko ibaze ko umuvuna muheto yuko umwana w'imana akana k'imana mumbabare na n'ubu umuntu yaritahiye nta kibazo afitanye nawe yigendeye mu mahoro y'ubungubu nta n'ubw'ibibazo byiza kibyitaye ariko na n'ubu aracyamugaye we kuko uriya muntu yaratabarutse ngo na n'ubu akaba gatasevinga ariko se reka nkubwire dore imboga amaze imyaka ingahe muri gemu yego abanyamakuru bamukoresheje bamuhaye angahe yutubu cano yariye oya izo yutubu cano yakoragaho zarize abanyamakuru bamukoresha urahinda ujya kuburemingo ngo umuntu ngo yarapfuye baraterateranya ese niba yararwaye igihe kirekire ko yarwaraga nkanga kumufasha wumvaga atari gukoresha amafaranga ye amafaranga yanyu mwahindanye mugiye kuyadura imboga twayamuhaye twese ari uko yimanukiye yego none se ku cyumva waba uri aho wa breminga umuntu baca umugani mu kinyarwanda yego ngo utabugusya abwita iki utabumera rero abwita ububosiko
osikizo rero kwiyogoshesha neza no guhumura neza ibyo bintu bitatu yo wabyishe rwose uburiki uburu ntago ntago ubukira umusane uburiki uburi umusa umusane kirero ni ntago ibiri umusa ni mukwa ko ni fata biwanje ntagira gutyo uyu ni umusa urumva ntago ntago rero nje kubaho kubaho nk'igikeri ngo nuko ngo nshaka gusavinga ngo nzapfa nite ku ruhande rumwe rwa ibyo bintu byawe uvuze byari byo ariko reka nkubwire reka tugereranye uruganda turi gushakiramo ko nawe uruzi yego wa savinga ngaha kwambaye kuko kwambaye gusavinga kugaragaza kusavinga ntago ari ngombwa ngo use nabi usa nabi ntago bikugaragaza nk'umuntu usavinga kubura usana ya ntago nese ahereye kucyavuga konte yawe arayizi ubu ngubu abaramubwira ati bosco kudasa n'abahiti ngo ndasavinga angaheze iyo kibazo erega ndi kwibaza ngo angahe uruganda turi guhigiramo araruzi wasavinga akana ndugange nizanye akana akana nizanye kwereka ukuntu bimeze nkereka YouTube ukuntu bimeze ndakabwira ati bakanda ha nuko bagura views nagazi no kugura views nuko bagura ibingi nuko bagura ibingi nkereka uburyo kagenda ayo kanje kakakanya yabyuzuye envelope kari kunyigisha uburyo basenga bro nago dusa iki gipeti bro nago iki gipeti bro nago dusa urumva nago dusa bro nako uravuze mentalite oya mentalite oya ari uyu muniga arimo ara yavuze ngo ngimicongo ngiki niki ngikineke nibyo twavukiye mu miryango ikene yego ibyo nta n'ikintu twabihindura ariko mu miryango twayivuyemo tubabagaga kwa nago turi hano ngo duyundire wacu abakire yego ahubwo iwacu bifuzaga ko ari imiryango ikize yadukomokaho yego aka kanya nshobora kwambayeho neza kubambayeho neza yego niyo nsinzi ya papa nago nsinzi ya papa ari uko ngazambona ngo nipfushije ngo napfukanye ngo uri gukorera ibihumbi 300 ngo nkamuha 200 ngasane muzakira kugitura ngo oya ngo wewe 200 asane arabizi papa mama arabizi neza yuko amafaranga ntamuha ari uko ntayafite kandi ibyo bingi ibyo ngibyo kandi nayo ufite hari icyo abona kandi nayo mfite ayaryaho turacyari muri bwa bukene ariko ntabwo kuba umukene bivuze gusa nabi ibaze yuko atazi yuko ushobora kuba warwaye indwara ikomeye isaba n'imiti inahenze kuri uko cya gipimo cy'uko wenda niyo mituweri itamakora nayo mafaranga oya niyo mituweri uvugana uyifite ariko idakora kandi cyangwa se imiti nyine iri hejuru aho se ubundi akamubaza umutariyani yabamo mituweri niba urwaye umutima bavuga ati irasaba taransiferi njya mu mutariyani njye ndashaka kumurangiza rero twebwe kuba dusa nabi njye ndakurangiza rero Uyu urumva ariko wavukiye mu bakene ukurira mu bakene ubyarira mu bakene ushakira mu bakene uba mu nzu za gikene ukora ibintu bya gikene ibintu byose cycle y'abantu bakuri iruhande ni abakene
nubwo waba usevinga ntago wasevinga igiceri cya 50 ngo 2500 uzafe tubone isanduku yego n'ibyakunda rero mentalite dufite yego tuzi neza yuko mu Rwanda kubaho ibintu byaduhaye abantu byaduhaye abantu oya gusa neza murabizi ntago ari ibintu bro yusa neza ushaka kuba udafite natanu ariko bikaguha opportunité yo kwinjira ahantu ukakura deal yego n'abanyamakuru bagenzi bawe bibikeri urumva dore yego abantu bazo kwatangiye yego kwatangiriye muki ahandi hasi mu byondo urumva yego abantu baza ahantu tugeze yego barabizi yego ariko se wowe uri igicucu cy'umunyamakuru cyo kutabona nako basha kubona ko umuntu ari gutera imbere tu wowe urimo uravuga ngo ngibinge ni ukwimanika oya ibyabonye ngo ni ukwimanika ngo ni ukwimanika sawa reka ngo kero revo ngezeho umugire ngire ne wowe ari kuri rero urumva we abona udufaranga abona ari two kujya nyewe muri za zantu hahandi bagutema ukabiturwa sida ngoja muri saro z'igihumbi saro z'igihumbi kuba tutsi oya kuba wajya muri saro z'igihumbi na kibazo nta kibazo kibiri ariko kuzijyamo ukazitindamo ukanyurwa nabyo nibyo bita ubugori nguri muri saving kujya muri ibintu bya gicuba ariko kongubwire kugira amafaranga mu restaurant ya makeya ibizo ni inzoka ukarwara inzoka ukivuza miliyoni yego wiyogoshesha ahantu hafo ukarwara ibihushi n'imihara n'imiburu urumva rimwe na rimwe na sidiza abantu batagira na karuko muri kurengera amafaranga bose kwagupima amafaranga nibyo ni muyabike ariko amafaranga ikintu abereye mu bose kwagupima babanza barebe uko ari gahisaro umucongo ntagahuye Bruno nakana nagukura ntago uzigira ujya mu bakapo usagura iyo uko kunusa ni ibintu by'abahinzi n'ibirayi za musanze nimavuga ni ibintu ntitubyumve akenshi na kenshi rimwe nari mu busanyanze usana ari kivuga ni ibintu kwa kusanabi tukata tuvuga ati bro usanabi ntago ari byo bintu bigaragaza ku savinga cyane yego urumva umuntu asa neza akana saving urumva kandi bigakunda kandi bigakunda eh burara ruka bona twirenetse ugira ngo ntacyo dufite bro none se akose reka nakugurira gahukura gusa neza bisaba amafaranga no kwitwara nk'ama nk'umukire nabyo bitwara ndi mafaranga iyo modoka ubona kodeshe igenda yanywe iki yesa essence iyo resto iyo micongo uri kuvuga dukora kuyikoramo twatanze iki amafaranga warumva najya hari ahantu bakankuba bayitawe kandi nge sindi no muri ba bantu bajya mu ibyo bintu byo gukora ibyo kuvuga ngo ngiye ngo ngiye ahanga ahantu hose ngiye nzi ko ari hejuru yanjye mpajyamo nshaka opportunity y'akazi yego wowe ujya umugira ubwira abanyarwanda ngo mfite ama video ngo mfite ngo kuwa gatanu munyite ikintu kikubwira ko uyu muntu ari niki ari n'umusikamu kujyanga kumvise ko inkuru yari ya nyayo akubwira ko afite video n'amajwi akajya ntabwo namajwi yayakumvisha ukumva nta kintu wumvise wakayatogota ngo ari kuyasasira ngo nta kintu wumva uranyumvise iki ko uretse nkumve reka nkumvise iyo bavugishije mani reka nkubwire nje nshaka iyo ngereranya twebwe iyo tugiye hari ahantu tuba turimo turahiga akazi bro twe ntabwo tujya mu bintu by'abakire kwitwara nk'abakire kugira ngo just duse neza kugira ngo dukurure abakire babone ko turi abantu baganira yaka ni umustari
akakanya wagujana mariyo ibyo bishati byawe nibyo binuza dupira byawe uko rwaje kugana no ya mukeko tumyishukure urebye ibyo bishati byawe nibyo bipanuro bya waje he Musa n'abastari wenda nuri gukabya byimuze ngukabyisa n'abastari ufite ibishenge ufite ibinuza nuna sana de trey nabyo muze gutuvuga yuko wabaye umuntu uri karaza uraho nga uri muri modere uraho nga urasa nabayinzi tu Reka nkumvishe ngenda kumvisha voice note urumva ngewe hari ahantu nagiye kuyogoshesha bwa mbere nda pesa yego urumva yego ariko ndabizi ki ari saro ko kirenze ukuntu ufite ya mentalite ari kugira ngo mwerekeye ko mfite ubwenge yego nanamurenzo ibyo bintu ajya kuvuga yuko ibyo nashowe niko mba ntabashije kubikora yego reka nkumvishe ijwi ry'umuramazana urumva namubwiye ati saro yawe nyijyamo ngafotora amafoto ngagutaginga ngataginga saro niki nyene icyayi yego ubaka kanya ngewe na kigali pazone akazi kamaze kuboneka abaya kazi nago nyijayo kwiyogoshesha araki gusa na debeni biranyishira twebwe gusa neza biratwishyura iyo myenda hanyuma wowe gusa nabi gusa nabi urabyishyurirwa uretse mwumvishe kamwumvishe uyu ni ramazana naye mubwiye ati wowe icyayikira kenewe ngari gusaving boss dore boss wa Kigali Clippers zone bamwita ramazana yego vanaho nimero tubitaga taza ku oya nago bayibona ari hezina eh Duchamazimwe. Yes brother. Ivana vese natandayumvise ndabimvise kabisa. Mbicaye ningombwe cyayo ragikwiye. Mbo reka tureke itereke byire. Sibyo. Ndagira ngo tunagire n'ukuntu tubiganiraho tujye tunakorana mu buryo. Dushatse twanabwita ubwo akazi cyangwa se umunyamuryango ukomeye. Yego. Itereke byire nkunweshi cyashye. Itariki ebyiri kabisa imesaje irasona ikindi ngiye kuba nshaka n'iyo mipira nyine tu niba tugeze mu mugisha w'uko wadufasha mu bwo buryo bwo kwamamaza kandi kuko urumu influencer uri hejuru nta kibazo kuri izi tariki ebyiri reka ndangizanye n'ibi byo guhemba aba bakozi kuri izi tariki ebyiri ntugire ikibazo kabisa kandi trust me ntugire ikibazo thank you very much Wamba ubukire nje byatangiye ndiye hantu ndavuga ta hantu hararenze yego nuko wabivuze ukakumbona ndi muri sala y'ibihumbi 10 ijamo ministre ukanyita ikigoye sibyo ariko na ministre ujya wibuka yuko amanuka akajya kuri YouTube uwo ngewe wimwe kugira ngo amakuru yagere ku baturage nange navuze tizo salon none reka nzije mu muri mu nama ministre yego umukire navuga ngo nguhe icyayi yego icyayi cy'umukire Ore kadutuze. Yuje mwinga gaskwi umukamire. Na urase nzoka ushora kwa wakura yo. Umukire navura iki? Twicare ngurire cyashye. Urumwe influencer mwiza? Urumva? Ugiye kugira ibyo ukora? Urumva? Wowe noneho ugiye kuzaga wiyogoshesha, wishyuwe. Uzajya wiyogoshesha wishyuwe. Yego ndasana debe. Njishyurirwa. Ntwika. Saraka kanya nimushake munayijemo ni Kigali Clippers banogosha neza. Musure Instagram yanje, musure TikTok yanje, mba nsana debeni nje kumutwara umugore. Habayo bita ba wa muniga, ayo ba sharipi. Habayo abo bita barama, habayo bita abo bita ba. Nagabazo. Nabakire twagiye tumenya. Ababona ku televiziyo. Ababona ku. Bro ngo ngazarira ngazarya desa ngabikamagana inani nuje muri salon ya desa uzahurira nabaye umwe daza kuganiriza ibyo kugira bese kukwaka amafaranga azagufasha iki bese kukwaka amafaranga akugwishyuza like abu ari iki hari kiza abantu mura se abandi bakwishyuza like bago Nanjye ndageze kujya mu cyaro niko nkumura abo bantu nyine. Kire amabora kizajya nk'ahantu bakagikubita. Bakagikubita. Buriya ahantu hamakemo. Nina kugira ni inama mwana. Petit frère.
Ikintu cyo kiganiro cyanyuma. Petit frère yangane. Cyanyuma ngiye gufata. Yangane. Urumva ushyiramo n'ubwenge. Man, kwasha kanya. Niyo kama gakeye. Ugenyeza wihuza nyine kwa kugunda ubwenge bari bwibere hangaha. Wageze ube cross y'ubwenge. Wegera ubwenge wese basa hari mirase yaza. Umuntu umuntu abashije gupona ibice. Kuba naje undabije umva ngo Brian yaragiye bamukuramo ibintu by'ibinure. Nabintu ntago bikorerwa ubu. Yes. Ari amafaranga yarayakoreye arayazana ayakuzamo biriya bintu urumva kuba umuntu yajya mu modoka ihenze bira na amafaranga kuba umuntu yakwiyogoshesha ubwanwa na amafaranga ariko twebwe iyo dusa neza dukurura babakire babasirimu bumva ubusirimu bakaduha kazi sawa reka nkubwire uwa ufite ikekira umu YouTube muzimu ufite abasabi 2022 muramamaza n'imisigati petit reka nkubwire ntago uzigera wamamaza usagutse oya ufite nayo mentalite nubwo bugambo none se reka ahubwo wowe egera abantu tuba tukurusha nivo ari nivo y'ubwenge nivo ibintu abantu twabigutanzamo tukubwira uko bikora abanyarwanda bakunda abantu basa neza igihugu kirasa neza abanyarwanda barasa neza wowe ntushaka kuva wowe ntushaka kuva mu basa nabi ugasebya aba YouTube uri gusa nk'abahinzi urashaka gusa nk'umuhinzi uri mu YouTube bro kuba dusane man kuba abantu badusane wowe uri mu YouTube uri gusa n'abahinzi kai na wahenze buriya uzitonye amaze kuva mu murima we ameze neza amenya kunagama akarunda gacongo ke na kanu komba se ngo senaje ari burasu muhinzi eh urano muhinzi mwahuriye se muzana amaze abakapo ubaratari ministri ubaratari ministri ubona ma yimenya gusa nk'abantu nyine bazabantu badusaba badufasha byo urumva twebwe turanakujya ibintu bisanzwe tujya utukumenyeshe twebwe nta muntu tujya tubwira ngo duha amafaranga yego umuntu arebe ibikorwa byanjye akabishima akama amafaranga nkuko nawe yayagu yego ariko kuba abantu baduha amafaranga ndumvise kamuriye tukayarya kuko nyine amafaranga nta kindi tuyakoresha tukayaryamo neza reka nkubaze njyewe njye kiri kimbabaza warangarashaka ngo ngire amafaranga ngo noneho undi kurira ngo muri resitora ngo za 200 ngo mbeho ngo savinge sha usavinge bitatu insavinge bitatu ejo numpfa nimpfa se kucyumva nsa idasanzwe ubona nsanzwe njye ubona nsanzwe bareka ubwira ibintu byo kwa abantu badukunda byo iyo ni impano no kuba ngiye napfa ubundi twebwe ntago dugira amafaranga reganada icyo tuzi nuko twebwe twakoze connection y'abakire nshobora gukenera 100,000 akabira none se muri connection y'abantu bawe ba bitatu aho ngaho muri 2,000 uzamwaka 10,000 bibone ubwo nyine azabona umuntu yogoshesha buri munsi atangira barengwa agacumi karagiye ntazi ko ndi kwinjiza bro icyo gihe rero uri kubara ngo karagiye ahubwo ndi kwinjiza kigali abantu twaragusize babasire ibirirwaga mu kabari banywa inzoga ubu barazinywa bishyura babyise guhosti babyise ubungubu erega basi nyine ubune aya makuru ntabwo ubu abantu bakirirwa mu kabari banywa inzoga basirirwa mu kabari banywa inzoga bayishyurwa wowe urahuri kubwira uri gufata aba diaspora bacu batwihera ibicu nababwiye ngo amafaranga mubahabirirwa mu nzoga ayushuwa yuko izo nzoga zo tutazinywa duhembwa ibinagwabyo ejo uzambona ndi kunywa itabi ayo ushobora kuba ririya tabi nari ndi kurinywa gutyo uzi amakomande nshobora kuba narakiriye ririya tabi gusa kuba narinywe ndi icyamamare ahubwo reka mbabwira ngiye gufungura sitowa onulayini ikibazo ndi kubwira igikorwa ubwenge nkugiri sa neza birakora birakora imana reka nkubwire Bosco umuntu ushaka kwiga hanze y'igihugu by'umwihariko mu birwa bya Maurice akaba ashaka kwiga computer science cyangwa tourisme akiga afite akazi kamuhemba hagati y'amadolari 500,000 anyandikire kuri 0,78,655,4,56 Bosco ako ni akazi ka mbere umuntu ushaka kunywa B1 ni yinywere ni inzoga ya mbere iryoshye idatera hangova itera n'akanyabugabo ako ni akazi ka kabiri umuntu ushaka kwiyogoshesha muri saro ushaka kwiyogoshesha muri saro nziza mu mujyi wa Kigali igogosha ukava wari buri kantu gasohoka kuri The Ben ajya muri Kigali Clipper Zone ako ni akazi ka gatatu
ko umuntu saka kwambara neza agenda abaze jadi ira myenda ahora hinduranya ntaga yambara kukakunda kuberwa cyane baramwishye bazati hari no no ani yusangara no nayo mama dokuyita ko tuyakodesha akaba rakazi ariko se nta muntu ufite ama apartment ahubwo ngo mbe munzu ya miliyoni nana ya mamaza no no nge nkuba uje mugati umuntu ko YouTube hema tubaho buzima ngo utangane amafaranga twinjiza are you sure Bosco iga kazi Bosco abazibya abazibya iri re naho kuba narwara urumva yego ngakenera amafaranga abantu ngasaba amafaranga nukayo na savings ashobora kuba ashize ngakenera ubufasha bwanyu kandi nashimishije kuko mu burwayi ntabwo umuntu rwari umunsi umwe ngatatangira ngo ngasaba amafaranga biba byakaze bifasha ukwezi akakanya se n'abadoba n'abadoktere bereka ngatange nakanimba byamubayeho kanamura mushaka ntabwo umushaka uhembwa mu mamiliyoni no no amplis ku munsi nakwa buri kwezi atari ibi ngibyo bya YouTube nubwo nayo buri kwezi atari kuvuga ngo nukwabonye views n'ibice amafaranga ari fixe aba miliyoni ukayahabwa ariko ari abashirana bro bajyana bya bindi ba saving amone bo bita RSSB ni ari kese soir amafaranga arashira bro igira mande kankubwire ntagiye na kimwe uzabaho udakeneye abantu na Bill Gates buri akenera abantu yego ntago kubuza ufite amafaranga azesha wara ya saving igihe ubu kijya mu nguzanyo bro ngo bituma urwara n'ukenera abantu kijya mu nguzanyo uziko n'icyo gukiba mu nguzanyo Oya kuba ufite wenda ubwenge no rero basi nawe jya muri bari abapasiteri mu nganya ubwenge yego basi bagusengera umuntu umupasiteri muzima urumva arahanura ngo yago ibi bizamubaho yego koko bikamubaho abantu bakamwizera ngo koko ngo uyu mupasiteri ngo yavuze ibintu by'ukuri none none musubiza amaso inyuma wa mupasiteri wahanuriye yago karwara akongera karwara nyuma yaho ibintu ari gukora murahita mubona Imana aho iri mwabatari